saa munani araza anjyana muri biro yiwe, arambwira ngo agiye kunyirukana nta nteguza. Afata imyenda yanjye baragenda bayijyana mu gikoni, bagenda bashyira mu bikarito, anaha igikoni dutekeramo kirimo ibishishwa by'ibirayi n'ibiki. Yamuhohoteye, yanyandagaje, ntabwo njye ndi umubyeyi ubyaye abana batatu, wo gufatirwa amakariso ngo anzingire, wo gufatirwa imyenda ngo anzingire. Uwizeyimana Teresa ni umuforomo ku bitaro bya Trinity Medical Clinic biherereye mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo. Kuri ubu urimo kujayo kwarika ngo nyuma yo gukorerwa akarengane n'umukoresha we witwa Ishimwe Bertrand, ngaho yamusabye uruhushya nyuma y'uko umwana we avunitse ngo kugira ngo ajye kumushyirishaho sima, ngo agatungurwa no kumubwira ko ngo amwirukanye ariko ntabishyire mu buryo bw'inyandiko. Ibyatumye avuye kuvuza uyu mwana yaraje agakomeza akazi ke k'ubuforomo kuri ibi bitaro. Agiye kuvuza umwana bamushyiraho igisima, bamunyuza muri radiyografi, bamuhurije muri hopitale y'i Kabgayi. Hanyuma nyuma yaho ndamuhamagara ngiye kwishyura amafaranga mbanye make. Hari amafaranga yari andi mumbwira ngo ayanyishyure. Arangije arambwira ngo nta mafaranga afite kuyama ni procedure, ahubwo ngo sinzamugarukire mu kazi ngo azantumaho ngo azampamagare. Lisensi ndayifite ahubwo itapudetinze. None warangije arambwira ngo ntago ndi bugume hano mu kazi, ntahe azantumaho. Nanjye ndamubwira nje ku izamu, nacyo uwakoze amanywa amafaranga uyanshe ndayamwishyura, reka nkomeze akazi nta kibazo. Aranga arambwira ngo azantumaho. Ndamubwira niba atabimpaye mu nyandiko ubwo ndi ku kazi bisanzwe. Ngo ibyakure kubi byaje no kumubabaza, agahitamo gusaba kurenganurwa ngo ni nyuma y'aho uyu mukoresha yamuhamagaye ngo amusange muri biro ye, ngo akagenda akamuha ibarwa akamutegeka kuyisinya mu gihe ngo kontara y'akazi yari igisigaranye igihe kingana n'amezi 7. Ngo yakwanga gusinya kubera ko yabonaga ari akarengane arimo gukorerwa. Ngo uyu Bertrand agasaba abashinzwe gukora isuku gusohora imyenda y'uyu muforomokazi ngo bajye kuyijugunya mu myanda bakayijyana. Ubwo ibyo afata nko gutotezwa yakorewe ndetse no kwandagazwa. Tegereza nka saa munani araza anjyana muri biro yiwe, arambwira ngo agiye kunyirukana nta nteguza. Unyirukana nta nteguza se kubera iki? Ngo uzajye ngo kwa kudayindikisha license. Ndavuga license nacyo mu mwanya ngenzi ajya kujya kudayindikisha arabyanga. Arangije arambwira ngo nimusinyire kuri iyo letter. Iyo letter yinyeretse ndayisoma, ndamuga ndayisinya ari uko umaye igitegeko risaba, sindi wisinye nonaha ngaha. Ahita asohoka abwira abakirina ngo nibagende muri rumu turaramo, bafata imyenda nibarangiza bashyire mu gikoni, bafunga ahantu hose ngo sindare mwaho ngaho. Bafata imyenda yanjye baragenda bayijyana mu gikoni, bagenda bashyira mu bikarito, anaha igikoni dutekeramo kirimo ibishishwa by'ibirayi n'ibiki. Yamuhohoteye, yanyandagaje, ntabwo njye ndi umubyeyi ubyaye abana batatu, wo gufatirwa amakariso ngo anzingire, wo gufatirwa imyenda ngo anzingire, kandi niyambwira ngo bino bifate ntabwo nari kubyanga, nari kugenda nkabizinga. Bertrand ku ruhande rwe nubwo yirinze kudutangariza byinshi mu majwi n'amashusho, wavuga ko ngo yirukanye uyu mukozi ngo bitewe n'uko lisansi y'akazi yarangiye. Tumubajije impamvu yirengagije kontara y'imyaka 2 yagiranye n'uyu muforomokazi yari isigaranye igihe cy'amezi 7, yirinze kugira byinshi agira icyo abivugaho. Tunamuhaye ubutumwa bugufi kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru, yaruciye ararumira yirinda kugira icyo bisubizaho. Ibi byatumye tuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo wungirije Mudaheranwa Regis, mu ijwi rye agira inama uyu muforomokazi ko yaza akegera ushinzwe abakozi ku rwego rw'akarere akajyana na kontra y'akazi yari afite ngo ubundi akaba yarenganurwa. Naza rebe ushinzwe umurimo ku rwego rw'akarere, hari abakozi ba minisiteri y'abakozi nazana ikirego azaza, ariko icyo namugiramo inama azanye contract y'icyo yavugaga, nta muntu warengana ibyo ari byose. Umuntu ntabwo yirukanwa niyo yaba ari umushumba uragira inka, ntabwo upfa kumwirukana utyo, hari ibyo amategeko ateganya. So yaza rero akabareba, none aha ngaha ntabwo nacira urubanza ku telefone kuko wasanga wenda atari nabyo, nibyo mbese nk'uko biba atari nabyo.
nazerare w'umuntu ushinzwe umurimo ahangaha ku karere. Ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza Gitembagara, nawe yadutangarije ko hari icyo bagiye gukurikirana ku bw'iki kibazo. Yarasigaje amezi arindwi mu by'ukuri wundi kontra yishigaje igihe ntabwo yisesa itumvikanye n'umukozi umwereka impamvu kigiye kuyisesa. Ubwo rero nimba batarabyumvikanyeho ni ukureba impamvu cyayihagaritse. Wenda ubwo numvise kote gusa y'umunyamuryango wacu, ariko ngomba kumenya ko ndashobora no kuri kote y'umukoresha. Ubwo rero nta kintu nabivuga kuko yuko sinago nari nyizi, ariko niba ari umunyamuryango wacu yaza ku kazi cyangwa akatwandikira twohereza investigation tukajya kureba uko bimeze. Aha kandi yakomeje agira inama abaforomokazi n'ababyaza batari mu rugaga kuba barimo gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Aho yagize ati, ubwo nimba ari nk'ikintu cyangajije kunegosiya, iyo haje urugaga rukaza kunegosiya bitandukanye no kugira umukozi abikore wenyine. Ikindi cya kabiri, iyo bibaye ibyo kujya mu rubanza nabyo ubwo urumva nitwe turujyamo tukamwasisitamo. Foromo wese n'umubyaza bahari yagombye kuba ari umunyamuryango waranemewe. N'abandi bakozi bavuga ko ibyakozwe n'umukoresha wabo ngo bidakwiriye, ngo kuko nubwo yaba ari umukozi wo mu rugo atamwirukana yirengagije amasezerano bafitanye, ngo ikindi akaba yakagombye guhabwa iby'itegeko riteganya akaba yamwirukana mu kazi ke. Ngo ibi byose Ishimwe Bertrand akaba yabikoze yirengagije itegeko ry'umurimo riteganya. BTN TV mu murenge wa Jaba naho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. Kuba uyu muhanda uhuza imirenge itandukanye yo mu karere ka Nyabihu umaze igihe waracitse, ngo byatumye abaturage bawukoreshaga basigara mu bwigunge bukomeye, dore ko ngo kuri ubu ibikorwa byo guhahirana ndetse no kugendererana bisa n'ibyahagaze burundu. Twewe duhanganye n'ikibazo yuko uyu muhanda guduhahira tukaba tutakibona uburyo inzira nyabagendwa twahahiramo neza. Ubuzima bwarahagaze, nta modoka ishobora kuhanyura. Hari imodoka ziza zizanye imbuto z'ibirayi, izindi zijana imbaho, ubwo niho zikihanyura. Nyankunganire yatuzanira ifumbire. Mbogamizi duhanganye nazo, umuhanda kuva waba gucya ntago imihahirane yo mu mirenge hagati ukuntu nyine ibinyabiziga byagendaga byabaye bihagaze. Ubu uri kubona ko nigare kuhagenda cyangwa moto kuhanyura biri kuba ikibazo. Ubwo nyine byadufashaga kubona ifumbire ku buryo bworoshye. Ubu imihahirane hagati ya Kintu na Mukamira ntago ikigenda, kubera yuko umuhanda gwararidutse, imodoka zarahagaze ntago zikigenda. Ubu tubayeho nabi kuko imodoka zaje gupakira ibirayi gatovu, ubu ntago zizaje gupakira ibirayi gatovu. Imihahiranire ni ikibazo. Imodoka zazagi no ntizikiza. Kubera uburyo uyu muhanda ubafitiye akamaro kanini, aba baturage barasaba ubuyobozi ko bwabafasha maze uyu muhanda ukaba wakorwa vuba kugira ngo bave mu bwigunge. Turasaba ubuyobozi yuko bwadufasha uyu muhanda ugakorwa. Ubwo rero ngo icyo twasabye ubuyobozi ni ukudukorera ubuvugizi hano bakahakora. Turasaba kugira ngo mudukorere ubuvugizi kugira ngo uyu muhanda gukorwe. Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Madame Mukandayisenga Antoinette aravuga ko ikibazo cy'uyu muhanda wangiritse cyane bakizi, ngo bikaba byaratewe n'ibiza byibasiye aka karere ndetse n'ibindi bice bitandukanye by'igihugu mu minsi ishize. Hagati aho ngo ubuyobozi bw'akarere bukaba burimo kuvugana n'inzego zibishinzwe kugira ngo uyu muhanda ube wakorwa mu gihe cya vuba kandi mu buryo burambye, dore ko nk'inzego zitandukanye zawusuye. Umuhanda wa Mukamira Rwankeri Gatovu hari igice ukirenga mu Rwankeri koko gifite ikibazo, ariko ibyo ngibyo byose byo turabihuza n'ibiza twagize mu karere kacu, by'umwihariko mu ntara yacu. Nk'uko mubizi hari ibikorwa remezo byinshi byagiye byangirika, tunashima n'ubuyobozi bukuru bwacu aho intervention zagiye ziza zihuse, ariko hariya nk'uko mwabibonye ni ahantu hacitse cyane, ariko turimo turakorana na RTDA na NPT kugira ngo habeho uburyo bwo kuza kuhakora, kuko wabibonye ko ari uburyo bwo kuhakora mu buryo burambye. Aho ngaho rero icyo navuga ni icyo ngicyo, ni ikibazo kizwi, abayobozi batandukanye baranahageze kandi birakomeje gukorwaho ubuvugizi kugira ngo imirimo yo kuza kuhakora, kugira ngo inzira ibe nyabagendwa, ibe yakomeza. Gusa hagati aho sinabura kubwira abadukurikiye bakoresha ibinyabiziga, usibye ko bose aho nkurikije
biba uburyo byamenyekanishijwe ubu ngubu inzira banyuramo ni inzira inyura hano kuri TVT ya ruguru ya karere ikagenda gakomeza ikaza gutunguka za Kintobo cyangwa mu yandi mayira umuntu yaba yifuza kugeramo Kuba uyu muhanda uhuza imirenge itandukanye y'akarere ka Nyabihu utakiri nyabagendwa ngo byatumye hari ibikorwa remezo byinshi bisigara mu bwigunge birimo amashuri, amavuriro, amasoko, insengero n'ibindi. Gaston Nirembere, BTN TV.